Dufite amashimwe menshi cyane tutabasha kuvugira kuri mikorofone mu rusengero kuko iyo uvuze nyine urashima, ariko kubera ko dufite amashimwe menshi ubasha no kuza kuri kamera kugira ngo wisanzure, kuko kuri mikorofone wakwica gahunda. Imana dukora ibintu byinshi cyane, ariko Imana ishimwe yahabaye yakoze iby'imbaraga. Reka mba tuganireho gakeya, dushimire Data twese wahabaye. Imana ihimbazwe, Imana yakoze iby'imbaraga, yagiye ibana natwe. Hari igihe mu minsi yashize nabaze avuga ngo mbari imirimo Imana yakoze ko mwumva sinabibara. Uririmbye yavuze ngo ntabwo wabona aho ubyandika, urukundo rw'Imana ntabwo wabona urushyingo rwandika. Inyanja yakama, inyanja yashira bigakama, ibyo Imana ntiwabona aho ubyandika. Ariko Imana yitubera Imana, no mu rusengero turashima, ariko no kuri kamera ndaje ngo nisanzure mvugeho gakeya, mvuge ineza y'Imana. Amen. Imana ishimwe rero yarahabaye. Naratekereje ndavuga ngo Mana, iseta 11 Imana yarahabaye, yakoze iby'imbaraga. Imana impagurutsa ku iseta, nagiye ibana nanjye. Aho hose nagombaga gupfa, hari aho nigeze njya kwa muganga, muganga arambwira ngo nturare mu rugo kubera ikibazo ufite. Icyo gihe nari ntwite, iyo ndaro igiye kunyica, ndacagagurikiye mu nda icikamo kabiri. Byabaye inshuro eshatu ku nda zicikamo kabiri, kandi iyo n'izo nda zirica zidateguje zirica. Tugiye nahise ngenda njya kumuhima, inda yacikiye kwa muganga icikamo kabiri, igice kimwe ikindi ndakigumana, cyagomba kwiterera ku mutima nkahita ndangira. Ariko Imana yarahabaye, ariko hari igihe abantu bavuga ngo nta shimwe bafite. Reka buriya nubwo tutavuga ibintu byinshi cyangwa ngo tubyerure, Imana yarahabaye. Wowe ntiwibuka ko Imana hakubereye? Imana iguhe umugisha, ntibyibutse. Imana yagiye ihaba cyane. Icyo gihe naho mbona ko nasimbutse urupfu, ikindi gihe naho bizambayeho gutyo nabwo mbona ndarusimbutse. Ikindi gihe nanone mu nshuro eshatu z'izo nda eshatu zabaye gutyo, nabwo zagenze gutyo, ngira ikibazo kiremereye cyane kuko nagombaga gupfa, nabwo bigenda gutyo, ariko Imana irahaba. Kunda nanone zagiye zivuka, nazo Imana yagiye ihaba cyane. Igihe mbona ukuboko kw'Imana, Imana rero irashoboye. Niho hantu nagiye nkurura ishimwe ry'Imana, ntangira kuririmba. Sinzapfa ahubwo nzarama, ntekerereza Imana yankoreye, yangiriye neza, niyo yantabaye. Imana yaravuze iti haracyasigaye igihe kigufi, kandi uzaza ntazatinda. Umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Imana izi guheka, irajisha bigakomera kuturusha, irera abana bagakura. Ishimwe ryayo nzajya nyiririmbira. Imana yaravuze iti haracyasigaye igihe kigufi, kandi uzaza ntazatinda. Umukiranutsi wanjye
azabeshwaho no kwizera. Utekereza ko Imana itakuzi, ukiganyira ukiheba, ukicara ukigunga. Humura, Imana irakuzi, iminsi yawe iri mu gitabo cyayo. Tekereza ko Imana itakuzi, ukiganyira ukiheba, ukicara ukigunga. Humura, Imana irakuzi, iminsi yawe iri mu gitabo cyayo. Imana yaravuze iti, haracyasigaye igihe kigufi, kandi uzaza ntazatinda. Mukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Imana yaravuze iti, haracyasigaye igihe kigufi, kandi uzaza ntazatinda. Umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Haleluya. Narindirimbye iyo ndirimbo nibutse neza y'Imana. Nawe uzirikane neza y'Imana, kuko yikora ibintu byinshi ku buzima bwawe. Twibuke iby'Imana yakoze biduheshe gukomeza urugendo, kandi iby'Imana yakoze biduhesha gukomeza inzira, kandi bikatwemeza yuko anaho turanyura Imana izabana natwe. Mu bigeragezo tunyuramo, ndavuga ibigeragezo, aho tunyura Imana ibana natwe, kandi izabana natwe, izakomeza kudufasha muri byose. Iyo habaye cya gihe n'uyu munsi iracyahari, n'ubundi izakomeza kubana natwe. Nari nje kubatangariza ngo Imana iri mu kazi. Haleluya. Imana iri mu kazi, Imana iri mu kazi. Umuhanzi witwa Ifi Yawe ntawe uzayiroba. Iyo ndirimbo yarayiririmbye ndanezerwa. Turi ahantu mu giterane twagiye kuririmba, hararirimba ngo Imana iri mu kazi. Ntabwo ari ndibutse mumbabare, ntabwo ari we wayiririmbye, n'undi muhanzi wayiririmbye ubwe yitwa Imana iri mu kazi. Narinyuranyije ariko mwihangane. Uwo muhanzi witwa yitirirwa indirimbo yivuga ngo Imana iri mu kazi, yarayiririmbye iranezeza cyane. Bivuze ngo Imana iri mu kazi, nange natekereje ibyo Imana yakoze ku buzima bwanjye, sanga Imana iri mu kazi. Kandi koko Imana iri mu kazi, Imana ishema. Rero irera abana bagakura, niyongere yamamare. Ndi kuri kamera shimu Uwiteka. Imana yamamare, Imana iravuga ikanakora. Yivuze ngo izakurerera abana, arera bagakura. Yivuze ngo izabana nawe, ibana nawe. Yavuze ngo izatuma, ngo iyambwiye ngo nzatuma abantu baragwa gakondo, niyiri kumwe nanjye. Kandi icyo gihe sinabitekerezaga, niberaga mu bishingwe, nkaba abana b'imihanda ndi umubyeyi, ariko nkabihisha umutware, nkabihisha n'abantu. Ariko Imana yo ntabwo yigeze, ntabwo yigeze ijya kure yanjye ngo nuko ntoraguriza mu bishingwe. Ku buzima bwari hasi cyane bukabije, ku rwego numvaga ko nta n'inkweto nabasha kwigurira, n'urukweto ruciriritse ntarushobora. Ariko Imana icyo nyikundira, icyo nyikundira. Haleluya, icyo nyikundira. Icyiciro waba urimo cyose, humura, humura, humura. Imana iri kumwe nawe kandi irakuzi. Nzabwira abantu mpagaze imbere ngo ikibi n'ibyaha. Iyo umaze kumenya icyo Imana yanga, ukamenya n'icyo Imana ikunda, biba bitangiye kuza. Hanyuma ubundi ukita ku ijambo, ukagutira ijambo rishatse kumbwira iki.
imana dushoboze gukora iki jambo ritubwira nanjye niyo ntambara ndi kurwana imana ishyigikire mbashe gushobora kumenya icyo imana ishaka imana ishimwe irera abana bagakura niyo iri kumwe nawe kandi izakugirira neza iy'abarezi bagakura ndayishimiye muririmbyi umwe ngahikesheje ikora mbaye nishimiye kandi igeze ibwira abisirayeli ngo nk'ayo mahanga nzagenda nyakuraho rutoruto abahivi abayibusi abanyakanahani igihe bari kugana muri gakondo natwe turi kujya mu gihugu cy'amasezerano hari ibigeragezo bitwitambika erega n'ubwo burwayi kwitambika ntabwo burakuzitira kudatambuka ariko imana izaba igenda ibana nawe rutoruto igenda gutambutsa ubona ubuzima ubona ubayeho hanyuma ibitwitambika bigenda bitubuza gutambuka mu bigeragezo duhura nabyo inzara ukene kutabona icyo kubura icyo wifuza ukatakibonera igihe nabyo ni ibigeragezo bigubuza gutambuka ni bene ibyo imana yavugaga ibyo urwana nabyo ntago birebeshwa amaso kandi urugamba urwana ntago rurwanishwa rurwanwa rugaragara ni ukurwana mu mwuka ukamenya ngo niba uhuye n'ubukene ihangane bene ayo mahanga yitwa ubukene imana izayakuraho rutoruto niba uhuye n'uburwayi humura niba atari igihe cyo gutaha uyu munsi imana iracyagufiteho umugambi humura ntacyo uzaba imana iracyafite ubuzima bwawe mu biganza kandi kubaho kwawe biri mu buzima mu maboko y'imana rero urwo rwakunanira ukabona biranze ugashaka gutabana wowe komera gusenga imana tinkore iki imana igufashe cyane rero urwo narwo ni urugamba buriho ariko ntabwo rurwanishwa amaboko cyangwa ibipfunsi ntabwo rurwanishwa urushaku cyangwa gutongana no gutera hejuru ahubwo senga imana irakuzi mu ntambara nyinshi uhura nazo z'ubuzima n'umwana yakugora ukabona biragoye narwo ni